Muraho yemwe. Aho neza. Mumeze mutera? Twe turahamuka. Muraho neza. Yego. Meze mute? Tumeze neza. Turi byemvene rero ukomeze. Byemve. Atetane kaguma hamwe nta. Muga muraho. Muraho neza. Murakoze. Neza. Ndabona umeze neza. Ndaho ndikoroherwa. Bari kugenda bicamo gake gake. Usibye akantu k'agasibe karimo hano. Aha ndaza kuza kubanza kureba nyuma turebe icyo twakora kugira ngo hakire neza. Muga mu kuzandebera mukareba nimba atarakomeretse cyane, kuko aho ngaho mu kaboko urabona ko ameze nk'aho yakomeretse cyane. Humura, kuko twabanje kumucisha mu cyuma, twararebye nta kibazo igufwa rifite, ameze neza, hazakira. Gusa n'ibino bisebe bifite ikibazo, ariko hazakira nta kibazo. Wese warorohewe? Narorohewe ko sinorohewe neza, ariko hababaje iby'umugabo wawe. Oya humura, bizakemuka, azakira, kuko yari ameze nabi, ariko urabona ko noneho nta kibazo. Ngaho rero nyine usiga mubaza uko ameze. Sawa, nta Reka kibazo, mbere mu turimo tuvugana, hariya. sawa, nta kibazo. Ijoro. Karame cyane. Nsa n'inyota, ariko uretse ndakubwira ntabi. Yego. Uri kubasha kurya neza, nta kibazo. Narya se n'intonganya z'uru rugo. Jya wihangana ujye kuko umuntu atajya rero arwaye ntabwo akira neza, kandi urabona ko arimo ugenda utora agatege. Ubwo rero ugomba gushyiramo akawe kugira ngo urye, ubone imbaraga, ukire neza, ubashe gusubira mu buzima busanzwe. Iyi bushasha yampaye ngo iracyakora. Hari hakomeretse cyane. Harakomeretse. Reka turebe gakeya twitoneka. Hanyuma haragenda horoherwa rwose, humura, iminsi mikeya. Ubu ningaruka nzazana imiti mpite nkukura, mbirangize ngo imiti yo kunywa uzahita ukira. Nzahita Rwose ndabona nkira. nta kibazo ufite. Chéri, nako mugabo. Humura reka nanjye byambera. Ngo. Kuba chéri nanjye byambera. Ndagakunze. Yego se. Iyo urukundo rero urwaye, banza ureke. Reka ndahita, wowe unyemerere, wowe unyemerere, ndahita nkira. Toneka rero, guma hamwe. Ndahita nkira, unyemerere. Oya humura, humura, uzakira reka ndabizi. Waho ugeze aha ngaha ni byiza cyane, nizeye ko uzakira, kandi nukira tuzagana nyine bihagije. Umbwire ikibazo kiri ku mutima wawe, mbese umbwire. Ava mu byaryo. Oya, nawe ntibyarye. Mwana wanjye, umeze ute? Meze neza mama. None se ibyo naganza bigeze? Mbwira rero, rero naganza aho bigeze. Sha mama, ni ahantu bigeze, ariko numvishe amakuru y'uko agiye gusezerana na Sandra. Si ubundi wamuhariye kureba mubyara wawe? Ariko mama, nta kuntu wamfasha basi? Niyo twanashaka imiti cyangwa tukajya no mu bapfumu, ariko Ganza koko akangarukira. Urumva waranze kumwikuramo Ganza? Ntabwo yamvamo ngo bishoboke. Hano hakurya mu nzu tugiye kugufasha tubikore. Mama Tugiye wawe kugufasha, tugende dushaka imiti tuhe Ganza, ariko utazapfa. Mama wawe ukoze rwose. Urebye ukuntu nkunda Ganza we, ntabwo wabyumva. Ndaje mbigukorera. Uzi, haguruka tugende, tujye. Halo. Wapi mwana, ntabwo uzi ibyambayeho. Ubu ndakugenda ntabona. Ntabwo ubizi wowe, urushisho ndarwikoreye. Ubu ndi kugenda ariko ntabwo nkanura neza, rumwe narwikoreye. Ntabwo uzi ibyo hejuru yankoreye. Burya nagiye kumureba, nsanga yararakaye. Aho uzaze kundeba urebe ukuntu meze, sinzi niba nzanakira vuba. Seko yampaye urufunguzo Ganza. Umuntu winjira hano mu nzu ninde? Wowe uturuka he? Ahubwo se we ko nakuze, uvuye? None se hano kwa Ganza waza ute? Erega hano ni kwa chéri wanjye, niyo mpamvu mba nahaje. Chéri wawe Ganja ni inshuti yanjye n'igihe ahaye urufunguzo. Wowe dore ibi ni bya bisambo ahubwo byirirwa byiba abantu. Ahubwo ni wowe uje usangamo, wari uje kwiba. Umva man, sohoka hanze. Njye ntabwo nsohoka, ahubwo wowe niwe ndi busohore. Wowe ubundi uri uwahe? Uri uwa hehe? Sohoka hanze wa gisambo. Ahubwo vuga ko wari uje kumwiba, ugasa ukansangamo. Dore ukuntu Ukaba yambaye. ukozwe n'isoni. Ganza impanuka, Ganza yakoze impanuka, nawe warangiza ukaza wirirwa uvuga amagambo nk'ayo ngayo. Sohoka hanze. Ganza Nibyo nje akoze gutora. impanuka, aho sinamubwiye ni Sandara, ni Oya. Sandara byose ubikoze. Sohoka hanze. Naramubwiye ni Sandara ubikoze, niwe Sohoka mutarira hanze. mwawe. Ndakubwiye ngo sohoka Ubwo se hanze. yankunda ari kubiki? Sohoka hanze. Ntabwo nsohoka. Ahubwo se ubwo ntabwo apfuye? Mbega ibibazo we! Acitse ukuguru. Yafata apfa birakureba. Umva, birambabaje kuko ni chéri wanjye. Chéri wawe, chéri shirana n'agaharata hanze. Ntabwo nsohoka. Hanze. Ahubwo se Ninge ngo mbwira. wagisambo. Yakoze iyihe mpanuka? Umva, tuvugane. Yavunitse ukuguru? Mubone hanze. Urasohoka, ntabwo usohoka? Ntabwo nsohoka. Sohoka hanze, ihute, ihute, genda mukobwa. None se Ganza wanjye? Kandi aka ni nako kamuteye umwaku. None se yavunitse? Simana. Usi wabona ari sandara. Ariko egera. Yamuteye umwaku. Egerayo. Reka mubwire. Mukobwa, wasaze, wasaze, genda, genda ugiye aho ugiye. Ubu se Ganza yavunitse ukuguru, yavunitse ukuboko? Mana, yakoze iki? Umutwe ndawutaye we, Mana we! Genda rero murebe gukomanga. Hano kwinuje. Mureke yinjire. Ubona no gusuhuza abantu bakinjira, mwinjira mu isoko. Babashangwe gusa. Ubu iyo mukundana na Ganza ntabwo aba yaguhamagaye akakubwira ibyamubayeho. Icyo nicyo kikuzanye se kandi? Ubu se ko yampamagaye, kujya uvuga ko tudakundana kandi wowe uri umuteramwako? Naramubwiye ngo nankurikira nta kintu azaba, ariko we yaragukurikiye, uri umuteramwako. Jyana, jyana mwako hirya ubu rwose, ibyo ntasoni hasi ku ubundi wowe warorowe cyangwa wararetse? Ubundi wakwicaye, ubundi izo mboga zari mu rugo rwanjye ni izigenda gute? Ubundi uvuga ibikugenza ariko wicaye. Oya, uri umuteramwako. Iyo ataza kugukurikira, ntabwo ibimuba bimubayeho biba bimubayeho. Habaye iki se ubundi ko numva uzanye amahane menshi cyane? Ganza afite ikibazo, yakoze impanuka. Tutabimenye se? Mwari kubibwirwa n'iki se kaba yibekera ngo aramukunda? Amukunda ibiki ko yamamagaye se? Nimba uvuga ko tudakundana, ko ngiye yamamagaye akabimenyesha. Mama, ko Ganza yatinze kuza kandi twamwiteguye, byagenze gute? Yari kuza se mwari kumenya ibyamubayeho? Harimo missed call 10. Kuki iyi nimero ko mbona atari iya Ganza se ahubwo? Umva, muri abateramwako. Ceceka nawe twumve ikibazo uko kimeze. Mwabyumva mubyumvishwa y'iki se? Ubwo mu mutima muri kuvuga ngo ni wowe. Bamuhamagara twumve. Yatinze ubu, wasanga ari kuza. Aza ubwo uzi ahantu ageze? Ahageze se ubundi nimba umukunda kutahise ujya kumurebara? Ni uko nayo nje kubikubwira nawe ubimenye utari wabimenye se. Ganza mbere y'uko aba chéri wanjye ni musaza wawe, ni nka musaza wawe. Ubu wagakwiriye kuba uza hano gutukana hejuru ya Ganza, cyangwa ubu ngubu wagakwiriye kuba watabaye ahubwo. Ahubwo wowe niwe yari kubanza akabwira nk'uko uri chéri we. Yewe, ntamburanye aratahamagara twumve koko kare. None se nibyo ngibyo byari bikuzanye? Wabona na benshi. Uwakwereka ahantu ageze rwose muri Ageze he? iki? Mwahamagara twumve. Muri abateramwako. Yabaye iki se? N'ubundi ntabwo yagenda hano ngo atahe amahoro, akora agira ikibazo mutadukira. Tutabakira? Mutadukira. Tutabakira ikize? Mutadukira kuko yabyutse avuga ko aje aha, ariko akoze impanuka, ariko yaraje aha. Wabona ari we wamuteye umwaka. Oya, ndabizi ko wowe ukasira. Oya, cyane hasi muheza mu izina rya Yesu. Yiciyemo se wakwereka ahantu ageze, ibibazo yahuye nabyo? Mwe ntabwo mwabimenya. Ese ageze he? Habaye iki? Ntabwo mwe mwabimenya, yakoze agisida. Ariko se sida wowe, none se sida bakubwiye yuko bimeze gute? Iyi nimero ntabwo iriho, sinzi uko byagenze. Byabaho gute se mutamwitayo ngo mujye kumureba? Kaduhamagare twumve, kaduhamagare Gabino wumve uko bimeze. Reka, reka, ntabwo yaba iriho n'ubundi. Ubwo muri kuvuga ngo ni okay, ngo sawa. Aho ngaho. Mbega abantu we! Allo? Oya. Gabi, ni iki ubundi byagenze gute ko numva ko inaje gutera hano ibibazo? Ku mwana. Eh, bw'impanuka ngo ajye Ibyo ni ibiki? muri koma, izina rya Yesu! Ibyo ni ibiki? Oya. Ntabwo bishoboka. Ntabwo bishoboka ngo iki? Ngo yakomeretse ku mutwe cyane? No, no. Oya, ntabwo. Oya, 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 Ganza! Oya. Ganza, oya. Uyu muntu ntabwo ari nziza. Oya, ntabwo ari byo mwana wanjye. Oya, wowe, oya. Mama. Humura, humura, mwana wanjye. Yakomeretse ku mutwe. Oya, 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 oya. Ganza, ntabwo Iyo nkuru wabibona. twayikwizahe na kwino uri hari utatworoheye. Oya. Ntabwo ceceka, ntabwo sohoka, ntabwo sohoka. Muri abateramwaku, muri abateramwaku. Maze iminsi itanu twize twagerageza bite? Nta kibazo kirimo, chérie wanjye. Bimaze gukabya. Oya, nta kibazo kirimo pe. Ndabona bimaze kurenga. Wampaye amazi nkunywa ko numva inyota inyishe? Shaniya. Karame, tante. Zanira amazi menshi iriya. Umukobwa yararyoshye. Nawe ujya ubibona. Shangara nisubizo. Wateka iki se? Hano wateka nk'akavangira. Kubera ko nta munyu uhari. Genda utore amafaranga ari muri tiroir ujye kuzana umunyu. Reka mbe ngiye. Sawa, kandi uteke neza. Yego. Nimba ari uko maze igihe, ndabona mwese mwarahindutse, ariko uriya we byabaye akarusho. Uriya nubona wahindutse gusa. Oya, nawe ndabona warabaye inzobe cyane. Ibirungo muri kwisiga mwisigaga ntahari. Reba uwamenyamo amafaranga. Mwari mumeze neza ariko? Meze neza, nta kibazo. Chérie, hari umuntu ushaka kudufasha. Uwo muntu ushaka gufasha ni uwahe? Ntabwo muzi, ariko akunda kuzana imbuto hano. Gusa mbona akwiye ubufasha, afite utwana twinshi. Nyine nakubajije, uramuzi cyangwa ntawuzi? Ndamuzi kuko ajya anzanira imbuto hano. Ariko se iryo fasha ryawe ufasha, umaze gufasha abantu bangahe bagera muri cumi na bangahe muri uku kwezi? Nese ko Imana yadufashije, natwe ndetse tugafasha Ibyo abana. ntabwo mbyemera, ntabwo mbyemera, sibyo? Sibwo wakwihanganye. Mwiriwe, mabuja. Mwiriwe. Yego. Mukomere. Mwiriwe. Yego. Shaniya we. Duhahire. Karame, tante. Zanira agatebe umushyitsi yicaye. Imbuto. Isuku nari narakurose mu minsi ishize, avuga ko udaheruka kuza kundeba. Gusa Imana ishimwe uraje. Imana Rero ishimwe. nakubwira. Ntiwambwiraga, ariko nawe ibyo ngibyo byihorera, sibyo? Ni wowe wiha umwanzuro se muri ubu rugo? Ariko mbikugejejeho ngo ufate umwanzuro. Ntabwo mbyemera habe na gatoya, sinanabishaka none. Siko nadakwiye gufashwa, ngaha rero. Njyewe ntabwo mbishaka. Ugiye kubara abantu bakeneye gufashwa muri iyi si cyangwa se muri iki gihugu, niyo wafata mu murenge, wowe ubwawe wababara. Basi bituma ugira uwanjye. Umuntu aragucaho ngo nkeneye ubufasha, ugahamagara ati: "Chérie, mfasha dufashe uyu muntu." Yagucaho: "Mfasha dufashe uyu muntu." Ibyo ni ibiki? Ibyo ntabwo mbishaka. Uyu ni uwa nyuma bazi. Wowe wanyuma? Ejo bundi wahoze umbwira ngo iki? We ntiwambwiraga ko ari uwanyuma? Noneho ntabwo nzongera kubivugaho pe. Nibyongera se? Siko ugiye no kundahiza. Nibyongera. Ntabwo bizongera. Madamu witwa nde? Uzi no kuvuga se? Witwa nde? Uje gukora iki hano? Gucuruza. Uri gucuruza? Yego. Nicyo cyonyine kikugenza? Ucuruza iki? Ncuruza imineke, nkacuruza na avoka n'amatunda. Ubufasha ukeneye ni ubw'iki umudamu ari kumbwira? Ni ubufasha nyine. Nyine ubufasha ukeneye ni ubuhe? Ni uko mwamfasha nyine, mukamfasha nyine nkava gucuruza aka gataro. Imana yazabaha umugisha. Urumva aribyo byonyine ushaka? Yego. Ngiye kumufasha bwa mbere n'ubwa nyuma, sibyo? Njyewe ntazongera kumva umuhamagara ngo ubufasha, ubufasha, siko bimeze? Muri iki cyumweru umaze gutanga ibihumbi bigera muri 200, sibyo? Ntabwo mbikeneye. Ngiye kuguha amafaranga ugende wikure mu bukene, sibyo? Yego. Kandi nawe utazabigira akamenyero. Oya, ntabwo. Siko bimeze? Yego. Akira, utazabigira akamenyero. Waba wumvishe nawe? Ntabwo nzabigira akamenyero. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Sawa. Yego. Ngaho komeza urugendo rwawe. Murakoze. Uzakoreshe neza. Yego. Chéri, gufasha ntabwo ari bibi, sibyo? Ariko wishinze gufasha ntabwo wazarangiza, sibyo? Ntacyo, natwe Imana izaduha. Nizere ko tubirangiriza aha ngaha. Sawa, ntacyo, urakoze cyane. Sawa. Mbonye amafaranga, Mana urakoze, urakoze Mana we, ntabwo nabona ukuntu nagushimira Yesu we. Mana Nyagasani we, urakoze Yesu. Iki gitaro nishake nanagishyire hasi, ngo ihemba neza ntiyambura, ihemba neza ntiyambura. Imana impaye amafaranga Yesu we, ndagushimiye, ni ukuri ndagushimiye, ihemba neza ntiyambura. Yo.